umwanya Bikira Mariya afite muri Kiliziya. Naye ngiye kongeraho nibyo bifitanye isano. Namubonekerwa yakibeho. Ubwo sumva bidafite bihuriye. Muri iyi yubile rero tugiye turimo Kiliziya Rwanda igomba kongera igatekereza ku mwanya abagore bafite muri Kiliziya. Kuko umukristo wa mbere w'umunyarwanda ni umugore, niko Imana yabishatse. Niko Imana yabishatse. Ntabwo byabaye kubw'impanuka. Abakurikiyeho ndavuga muri icyo kimbo icyiciro cya kabiri cyaje aricyo cyari kimwe soko basogokuru. Ni ibintu bikomeye. Ibintu bikomeye abantu bashobora kuza yubire ziraba abantu bakabyina ni byiza ndabikunda. Ariko ntibihagije. Kuko hari ibintu bibiri nshaka kuvuga. Icya mbere ni uko ukwemera Kristo, ubukristo, bushingiye ku guha agaciro ibyo mu Gifaransa twita memoire. Mu Kinyarwanda wabyita guha agaciro byahise. Yesu ni ibi mujye mubikora munyibuka. Ukwemera kwacu gushingiye ku kwibuka. Kukwibuka. Icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane. Gushingiye ku kwibuka. Bivuga yuko twebwe nk'abakristo b'uyu munsi tugomba kugirana igihango gihoraho cyo kwibuka ikiguzi ba sogokuru na banyogokuru batanze kugira ngo dukurire mu kwemera. Ntabwo ubukristo bwatangiye hari kiriziya 150. Oya, habayeho ububanyirambeba. Ese abo banyirambeba, ngarutse kuri cya kibazo cyawe, bakiriye ubukristo bate? Imbogamizi bahuye nazo ni kugira ubwo bemeye kubatizwa bati turemeye noneho turetse gakondo turemeye aho rero niho hakomeye. Reka ngarukire nko ku ngingo nk'ebyiri. Ingingo ya mbere ni ijyanye n'umunyarwanda w'icyo gihe, yaba umugore yaba umugabo. Ubwo ibyo bize binatugaragariza ese barahanganye, ese habayeho kucishwa bugufi bati muce bugufi. Turabigarukaho. Umunyarwanda w'icyo gihe ni umunyarwanda ukomeye ku muryango, uba mu muryango, uba mu bandi. Mu Gifaransa twabyita ko turi muri community, cyongereza community. Ni abantu babana. Iyo uvuyemo ubigicibwa mu muryango, sibyo? Abakurambere bacu bakiriye ukwemera Kristo, kwemera Gatolika ba mbere, pasogokuru, baraciwe mu miryango yabo. Base barabaciye. Amateka ntabwo ari ayakure cyane, turayazi. Nta babyeyi babo babatahiye ubukwe kuko bari barabatijwe basezerana Gikristo. Bishe umuco. Ngo mu maso y'abantu babanaga bari bameze nka za ntumwa. Bari barakurikiye ibintu bidasobanutse. Bari barakurikiye ibintu byica umuco. Nuvuga ngo mu rwego rwa teolojiya twabigereranya n'intumwa zitangiye gukurikira Yesu. Abahereza bitambo, nuvuga ngo bari bari mu idini gakondo, ntabwo babonye ibyo bintu ngo bavuge bati ibintu ni byiza, birumvikana. No mu kwemera kwacu rero mu bakristo bacu ba mbere niko byagenze, baraciwe. Nicyo kiguzi cy'ubukristo. Uyu munsi iyo ndeba abakristo babyina ni byiza koko, sinakubwira. Ariko batibuka ko abadukomoraho ku kwemera b'abanyarwanda bacu, abakurambere bacu, ni abantu baciwe n'imiryango yabo. Abantu bemeye guheba imiryango yabo kugira ngo babe abakristo, babe abakristo. Aho rero tuvuge kwibaza tuti, ese koko ubukristo bufite akahe gaciro katumye sogokuru wanjye atera umugongo umuryango we kugira ngo abatizwe, akure,
akuriye mu Kristo abagiyisha baje bamusanga kugeza igihe abupfiriyemo icyo ni ikintu gikomeye uyu munsi uro mu Kristo ahubwo ubutayo mu Kristo niho biba ikibazo ndavuga mu buzima busanzwe bwo mu paruwasi n'ahandi sibyo icyo gihe byari ibindi bindi gore ikintu cyakare navugaga amazi kuvuga ibyo abamisiyoneri no kuvuga abo bakristo bacu bambere aho ngaho naho ubu twiye guhera tukavuga tuti ese ubundi dusubije nk'amazi turi mu gihe cy'amadini menshi y'ibyaduka niko tubyita turi mu gihe abantu benshi kubera impamvu zitandukanye urubyiruko n'abandi bavuga bati yewe nabatijwe n'ibyo muri kiza gatolika ariko ubungiye mu idini riniri ho wenda baraceza se ho wenda bakora ibi nibi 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 si byose gusubira inyuma tukibuka amateka y'abakurambere bacu bitangiye ukwemera gatolika bakakwakira bidufasha kumenya no guhangana nibyo bibazo by'abantu bari muri kiriziya bagira gutya bakavuga bati turagiye ese abo bantu bagenda twababwiye yuko ukwemera kwabo ari ikiguzi cy'ubuzima basekuru batanze ese twarabibabwiye ese abana banje mfata umwanya nkababwira ukwemera kwa sogokuru ese tujye mu kiriziya ntibagira ngo tujye mu kiriziya kuko ari ugukurikira abandi ntabwo dukurikira abandi ni ukwemera kumeze nka kwa kundi kw'intumwa kwagiye ku musaraba ndavuga uko gucibwa mu miryango iyo wacibwaga mu muryango ntabwo watahaga nta kintu cyabaga mu muryango ube wakijyaho nta nzoga waga wasangira n'abandi bagabo ntiushobora kwicarana nabo ikintu kirakomeye cyane nkibwira yuko ibyo bintu byose tugarutse ku kintu cyo kuvuga ngo guha agaciro abo bantu batubanjije mu kwemera bakakubona kubaguye iyo bagutekerereje najyaga mbyumvana na banyagukuru kera nkiri umwana bagutekerereza ukuntu umukateshiste cyangwa se undi muntu wabaga ufite ukwemera avaga irwaza azanye ubutumwa muri paruwasi ya Zaza namaguru yasize umuryango we kuva muri diocese ya Ruhengeri ukajya muri diocese ya Butare namaguru oya ni ikibungo nako kibungo namaguru muri kubyumva nta yindi mpamba hari ikintu bitaga ngo ni ikigoma ni itabi bahaga ry'abazungu rimwe na rimwe bakumuzungu wagerayo bakagwa ikigoma ugasubirayo basukuru bapfuye iyo twumva amateka yabo barabahaye amakanza abazungu kugira ngo berekane icyo kintu ndetse burya na kera mu bihe byashize ntabwo mbisaba ariko umuryango utamenya aho wakomotse nta muryango burimo nta nubwo ubufite ireme kera rero mu nkiri n'umwana nabibonaga abantu babaga bakomoka ku bakristo ba mbere muri za kiriziya babaga bafite imyanya yabo ubu nta mwanya nje nsaba ngira ngo Imana yawumpaye ku bundi buryo umwanya mu miyoborere cyangwa umwanya aho bicara aho bicara mu kiriziya mu kiriziya hari imyanyizwe imyanyizwe kuko hari abantu baritanze rega n'urugamba byari urugamba batanze ubuzima bwabo kugira ngo bakire Yesu Kristo hari imyanyizwe ubwo rikabira twabonaga muri za 1992 na kangahe nabwo hari igihe twabonaga mu kiriziya basanga umwanya w'umuyobozi harahantu uri uzwi ibyo nibwira ko byaje nyuma ariko ubundi mu mateka turi kuvuga amateka kandi ntabwo ari amateka kuri n'amateka twabayemo cyatwabwiwe n'ababyeyi bacu n'abatubanjije hari icyo kintu nyine cyuko abakristo baza rega no mu muryango remezo habamo inkingi y'umuryango remezo buriya ngiye ikintu njya mbwira abakristo mbashe kuganira nabo ni ukubabwira nti nyamuneka mumenye inkingi z'ukwemera kwanyu aho mutuye mumenye inkingi z'ukwemera kwanyu kera habaga abakuru b'inama sinzi baba bazi cyangwa ariko harababazi abakuru b'inama kuko abapadiri babaga bera mu by'ukuri abo bakuru b'inama nibo babaga ari ibishyitsi by'ukwemera muri icyo gice ayo mukuru w'inama no mu muryango remezo rero burya habamo umuntu runaka ni nk'intumwa umuntu umwe habamo Petero habamo Pawulo habamo n'abandi ariko bose bakavuga bati Petero yaje
Petero ni wabana babaturanyi bakomoraho kwemera mu gihe njewe nubwo bose ni mu muryango remezo ariko njya mu bucuruzi cyane njya guhinga nibyo twese ntago twatanga kwemera kimwe ariko muri buri muryango remezo muri buri kiriziya ibyo bishitsi by'ukwemera bigomba kubaho bikamenyekana bigahabwa n'agaciro ako kantu wakumvise ni ikintu gikomeye Reka dusibukire muri ibi bihe turimo cyane cyane abadukurikiye buriya nibo benshi cyane bari mu bibaza uko ayo ni amateka ariko reka turebe muri iki gihe tugezemo ese icyo bivuze ku buzima bwacu ni gute abanyarwanda bafata cyangwa se babona imyemerere gakondo n'ubukristo biri hamwe cyangwa se ubyara byose nabona umuco nyarwanda ntabwo nanone nkeka ko twawe ari umuco wo gutaho kujugunya kwibagirwa kubera twakiriye imyemererishye ikibazo cyawe rero ni ikibazo cyiza ariko kinakomeye ntabwo gikomeye kuko ntari bukibonere igisubizo ahubwo gikomeye kubera amateka y'ukwemera kwacu nk'uko mubizi amateka y'ubukristo muri Afurika muri rusange ahagiye habaho ikintu nakita gusa naho ubukristo buhangana n'amadini gakondo n'ukwemera gakondo ubundi ntabwo byari bikwiye kuko iyo urebye naho ukwemera kwahereye ntabwo Yesu Kristo yahanganye na n'idini rye idini rye ryari idini ry'Abayahudi gusa hari icyiza yazanye hari igishya yazanye kuzana igishya rero ntabwo bivuga guhangana n'icyari kiriho icyo ni icya mbere ntabwo bivuga guhangana n'icyari kiriho icya kabiri nuko nk'abantu babisobanukiwe ndetse n'abandi bafite umwanya wo kwigisha bakwiye kujya babigarukaho nuko ubukristo tubwakira twabwakiriye mu gihe cy'amateka y'isi aho yarageze ni hehe aho yarageze nuko umuco w'abazungu wibwiraga ko uruta umuco w'abandi bantu nuko abakristo ubwabo b'abazungu bibwiraga ko umukristo nyako umukristo ni ukuba nkabo nuko bumvaga ko kuba umuntu nyako umuntu ari ukugenza no gukora nkabo turi kubyumva icyo nicyo kintu nibwira ko cyatumye umyemerere gakondo isa naho yitwa yose wahangwa n'ubupagani si byose ariko noneho twagize umugisha kuko muri kiriziya burya habaho ikintu cyiza nuko Roho Mutagatifu ahoraho muri kiriziya ye ntabwo turi mu ijuru turi mu rugendo niyo mpamvu habayeho rero inama nkuru ya Vatikani ya kabiri mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na kabiri iza kurangira mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na gatanu mu bintu rero yagarutseho ikintu kimwe cy'ingenzi kigenda gisanga gihuje n'ikibazo mbajije ni ikijyanye n'imibanire hagati y'abakristu gatolika ya kiriziya gatolika n'indi myemerere aho muri iyo kuko hari igitabo hari inyandiko ya kiriziya yasohotse muri icyo gihe Nostra Aetate bayita mu kilatini niko yitwa Nostra Aetate muri iyi minsi yacu niko umuntu yabishyira muri iki gihe cyacu ubishyize mu kinyarwanda nuvuga ngo nibyo bitangira iyo nyandiko Nostra Aetate iyo nyandiko yitwa Nostra Aetate mu nzandiko 16 zigize umuzingo w'ibyavuye mu nama nkuru ya Vatikani ya kabiri Nostra Aetate rero ndavuga iyo nyandiko iragira iti Imana yagiye yigaragariza abantu bose ndetse ibaha n'uburyo bwo kuyimenya bityo rero nta muco cyangwa ukwemera ko
kw'abantu abari bo bose udafite akantu kava ku mana iyo ni kiriza ibivuga ariko irabivuga nyine muri gihe cy'umwaka 1965 mu mbere byabaye ibindi bindi si byose byabaye ibindi bindi bivuga rero ngo nkuko mubizi mu mateka y'inyine icyo kintu cyabayeho cyo kumva ko ibya kera ari bibi no ibya kera ntabwo ari bibi ubu mu myemerere yacu imyemerere ya kiriziya ibya kera ntabwo ari bibi ntabwo ari bibi rwose gusa ikintu gikomereye abirabura uyu munsi muri rusange ni kimwe niyo nigisha ndabivuga mbibwira abanyeshuri banjye iyo nigisha nk'abirabura ni ukuvuga ngo kuba umwirabura ukaba n'umukristo kuba umunyafurika ukaba n'umukristo ni iki kibazo dufite gikomeye kuko iyo bavuze gakondo nshaka kwiyumva muri gakondo y'iwacu noneho byajya mu rubyiruko cyane cyane rwize uyu munsi rukeneye gusobanurirwa kurushaho kugira ngo rutakomeza kwitiranya ubukristu n'imyemerere y'abaje aribo bagashaka buhake siko babyitaga kuko uyu munsi cyangwa ejo twebwe nk'abakristo tugomba kuzasobanurira abakiri bato bajijutse impamvu turi abakristo ntitube tukiri mu idini mu myemerere gakondo tugomba kubisobanura nka kwa kundi Petero intumwa abivuga tugomba gusobanura ukwemera kwacu kuki wowe uri umukristo uyu munsi uri umunyarwanda n'umunyarwanda ze ntukunda umuco w'abanyarwanda ntukunda ibintu byose kuki uri umukristo icyo ni ikibazo abapadiri ba mbere b'abanyafurika bibajije mu gitabo banditse cyitwa De Prêtre Noir Saint-Eroge icyo gitabo cya mbere tubishyize mu kinyarwanda tukagenekereza ruvuga ngo abapadiri babirabura baribaza icyo bacyanditse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu na gatandatu noneho twe nkakize y'u Rwanda tukagira amahirwe kuko mu buri abo bantu bacyanditse harimo umuntu w'umunyarwanda uramuzi wandikaga icyo gihe wari uzwi padiri Kagame Alexis uzwi cyane mu mahanga mu muri za kaminuza zo mu mahanga ariko ugashobora gusanga atazwi hano iwacu yanditse nawe yanditse mu cyane icyo gihe abapadiri ba mbere babazaga ikibazo nk'icyo nari nkubajije bavuga bati uyu munsi kubera ko ukwemera kwatashye iwacu urumva ukwemera kwavuye kuri ba basogokuru bacu bize gusoma no kwandika bakamenya kuba abakatishisite ba mbere b'abanyarwanda bagerageza uko bashoboye mu bushobozi bari bafite icyo gihe none bigeze no ku bantu ba mbere baminuje Padiri Alexis Kagame nibwo akari mu badu niwe umudogiteri wa mbere w'umunyarwanda twagize uyu munsi tuvuga ngo turi abadogiteri umudogiteri wa mbere w'umunyarwanda ni Kagame Alexis none ukareba ibintu yakoze icyo gihe rero yibaza avuga ati se uko kwemera twakiriye aho ntabwo twaba twarakwakiriye ku buryo igihe kigeze ngo tukwakire neza kurushaho tukugira ukwacu ntabwo nicyo yubiri ivuze yuko turushaho kugira ukwemera twakiriye ukwacu tukagusa uko kwemera kukaza kubana natwe mu buzima bwacu bwa buri munsi bivuze ngo ya madini gakondo kwa kwemera gakondo aho bari ni amahoro njya mbona rimwe na rimwe bashaka nko no mu binyamakuru ugasanga bafashe umwe uzavugira ukwemera gakondo undi ni padiri se bakaraguhangana nta guhangana guhari nta mpamvu yo guhangana ukurikije imyigishirize n'imyemerere ya kiriziya gatolika nta mpamvu yo guhangana ikindi rero nasoreza ku kibazo urumbajije kiriziya gatolika narabyanditse mu nyandiko zanjye kiriziya gatolika yunguka cyane kurushaho iyo hari ahantu runaka wa muco gakondo ukomeje gukomerezwa ibyo bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga yuko niba uyu munsi muri kiriziya abana babyina indirimbo z'inyarwanda ntabwo ariko byahoze si byose kuko kiriziya ntabwo ishinzwe kubungabunga umuco w'igihugu runaka ntabwo ariyo jobu yayo si byose
ariko kiriziya kugira ngo yigishe ahantu runaka bayumve neza nuko abo bantu baba bafite umuco wabo uzwi noneho kiriziya igashyira imbaraga mu kumva uwo muco wabo bantu kugira ngo ibashe kubigisha urebye mu mateka ya kiriziya itangira habaho ikintu kimeze nka confusion ikintu cy'uruvangitirane aho usanga bitewe n'amateka yo kwiga n'uburyo uruhare kiriziya yagize mu myigire usanga abantu twagiye tugira b'impuguke mu muco n'ubundi babagara abapadiri noneho wa muco bakawukora bakawumva bashingiye no ku Kristo cyane ibyo bikaba bishobora kugira ingaruka ku buri wa muco dukeneye muri Afurika hose ko haba ahantu haba muri za kaminuza haba mu buryo bw'umyigishirize aho umuco ubwo ndabivuga none nk'umuntu ukorera Vatican mu bijyanye n'umuco n'uburezi aho umuco ubunga babyita kubungabungwa aho umuco witabwaho noneho wowe nk'umuntu wo muri kiriziya ukazuvuga uti aba bantu ndi kwigisha njyewe nzi bya teolojiya umuco wabo n'uyu bihura bite none ukaganira n'umuntu uri uzi umuco we wowe nawe ukamenya uko kwemera kwawe ukamenya uko wabihuza icyo nicyo kiriziya ikora naho kiriziya ntabwo bavuga ngo icyo kintu cyabayeho nyine ko nabivugaga barigisikagame baba abantu bakomeye mu muco barawigisha n'ibiki ariko ubundi byariwe byiza kurushaho iyo umuco ufite banyirabo bawuzi kurushaho ako kantu wumvise ni ingenzi cyane bivuga ngo mu minsi itaha nko mu bihugu bitandukanye deje bagenda babishyiraho muri Burkina Faso mu minsi ishize nabikurikiranye bashyizeho umunsi w'umuco umeze rwose umuco ariko noneho babikomeyeho umuco ni ngombwa nta muco mu Kristo navuga ngo ubaho kuko ubu Kristo buri gihe buza bwinjira mu muco uriho mu muco icyo nikiza kukimenya bitumye nanone nibaza n'iresomo twakura muri urugendo rw'imyemerere mu Rwanda by'umwihariko mu bijyanye no gusigasira umuco twakira n'imyemerere mishya ubu Kristo isomo twavanamo rikomeye nuko umuco ntuhangana n'ubu Kristo Kristo n'umuco biruzuzanya biruzuzanya nari ngiye kuvuga ngo mperutse kujya mu misango yo gusaba no gukwa ijisho rya mukuru ngo ifite ukuntu rizinduka ariko rikaba nifite n'ibindi biba ririreba none ugasanga abantu bari mu gusaba no gukwa ni umuco w'abanyarwanda siko bimeze se none ugasanga babihinduye nk'igiterane babihinduye amasakramenti gatigisimu sibyo burya nikosa kuko uwo muco muri kuwica kuba haba hari umuntu mu kwemera kwe agasenga mbere yuko imisanga itangira ni ibintu byumvikana ariko kuba muri wa muco gusaba no gukwa bigiye kuba igihe cyo kugira ngo abantu base naho agira ngo bari bagiye gusenga ibyo ni ukuvanga ibintu kandi ntibivanze gutyo uba uri kwica umuco si byose uri kwica umuco mu gihe gusenga no kwereka Imana ibyo bintu murimo ko bifitiye akamaro abari aho ngaho kuko bifite icyo bibigisha cy'umuntu ibyo byo ni byiza nuvuga ngo ikintu uvuga ngo igihe cyose ubu Kristo ubushaka gusa naho burangiza umuco wundi wose bugashaka kugira ngo umuco wabwo niwo muzima wonyine icyo gihe ntabwo buba tuba tukiri mu Kristo ntabwo tuba tukiri mu Kristo kuko igihe ubu Kristo bwagize ikintu kimeze nko guta icyanga kuko bibaho Ibu Kristo bwataye icyanga ndabivuga naho abanyamateka babivuga hagiye ubu Kristo buti icyanga mu Rwanda ubu Kristo igihe cyarageze buti icyanga ntabwo wambwira ko igihugu kibayemo genocide ubu Kristo waba utataye icyanga none si ubu utaye icyanga gutyo
bwongera kwibonamo izambaraga za Yesu Kristo bigenze gute gacaca zaraje girisitu kuki gacaca girisitu yabayeho mu muco kirizije gushakamo akantu gakomoka ku mana kugira ngo kongere kayirememo cyacyanga ako kantu wakumvise gacaca girisitu nzi ndi sinimyaka yikwemera kububize gacaca girisitu.